ni kuwa gatandatu ejo bundi kwinjira n'inote y'igihumbi ahasigaye hose n'ibihumbi 10 muri VIP ku kintu cy'amatike hari uburyo bw'ikoranabuhanga ari nabwo bwa mbere aho abantu bazaba bagura nk'uko bagura muri arena bisanzwe uza wicara mu mwanya wawe ariko hazaba n'ubundi buryo uzaba bwo kugura amatike bisanzwe izi zo mu ntoki n'izi zo mu bitaramo bisanzwe kuko mu marembo buri gate ifite aho bazajya bacururiza amatike amatike nacyo nizere ko igisobanutse ikindi kintu kumuteye uyu mukino nabonye kuri comment ko imbuto tumaze kwisohora nekereza ko mwamaze no kwisoma rwose kuri ikiyaka.com abantu bibashije amatike cyo nagisubije nabonaga muri comment ikibazo cyane icyo cy'amatike nuko giteye ikindi nuko ibaza amakipe arakuraho abakinnyi na lisansi zakoreshwa abari muri teste abahehe bose bazaza ekipi zaba kinisha APR yari yatangaje ko igomba gutangira imyitozo tariki 17 ni kuwa mbere w'icyumweru gitaha ariko umukino wajwe muri weekend mbere y'icyo cyumweru ariko mu makuru yizewe haba APR na Sport zamaze kwemerera ministeri na Ferwafa yuko ziri stade cyangwa se ziri tayari gukina uyu mukino uko biteye amakipe ariteguye abakinnyi barimo bose bazabazana babanze baganura stade ariko ku rundi ruhande mu gitekerezo rusange cy'uyu mukino nuko azaba ari umukino wo gutestinga ni teste y'umukino na fete karundura hatari iteganyijwe tariki 4 z'ukwezi kwa karindwi ubwo u Rwanda rusaba kwizihiza isabukuru y'imyaka 30 kwibohoye murabibona yuko iki gikorwa remezo cyo giteye ubwoba mu by'ukuri wenda tugerageza kuzumingaho murabibona amatara ni tayari muri kumva kantu k'akaziki inyuma n'uburyo nyine bwo gusettinga sound ikindi kintu wenda turebye ku butaka cyangwa se ku kibuga ho gatoya cyane murabibona ko ni bwa bwatsi butandukanye na tapi y'Nyamirambo cyangwa se izi tapi dusanzwe tumenyereye ku kigero cya 70 iyi tapi cyangwa se mu bwatsi 70% ni synthetique cyangwa se mu bwatsi bw'ukorano ariko 30 yindi isigaye ni ubwatsi busanzwe kugira ngo bibe bimeze neza hanyuma ikindi nibagiye kubabwira uyu mukino uteganyijwe ndavuga wa peri na rero uteganyijwe ku isaha 11 kuwa gatandatu ariko stade izafungurwaho amasaha abiri imbere bivuze ko ku isaha rwose y'isaha 8 saa 9 buryo stade izaba ifunguye abantu baze inote y'igihumbi kwinjira reka babwire tuzahuye kuri uwo munsi tuza natwe mutaha stade ku mugaragaro wenda kandi kantu n'abanyamakuru kujya kubwiterana bw'ibanza duhereye benshi mwayibonye ishundura murazibona ibyapa byamamaza byo murabibona mwakomeje kubibona dore aho abanyamakuru banyu bose bogereza imipira dore bazaba ari hariya hejuru turatutebe natwo tw'umweru cyangwa se kutumeza naho abandika iyi sport ni hariya rwose tuzaba twiyicariye n'abandi bavandimwe bose bandika nuko nguko rero inango ni kuwa gatandatu reka niho tuzahurira twese tuze gutaha iyi stade ntekereza ko musobanukirwe ibibazo byose mwibazaga muri comment ko tumaze kurekura inkuru y'uko APR na Sport zigiye gusogongera ntekereza ko mwasobanukirwe ahangaha bahita stade amahoro ushobora gutekereza ko kubera ko agiye kubikira igikombe cy'uburayi naba nageze mu Budage ntabwo ariko bimeze iyi ngiyi ni stade amahoro ni igikorwa remezo ndimo nibaza abafana bazuzura iyi stade bazabaje kuri buri mukino hari ukuntu utambuka hano i Remera ukajya ugira ngo ibintu barimo kubaka ni ibintu bimeze nk'ibitangaza n'abantu iyi stade ntabwo bino bintu bishoboka igikorwa remezo iyo ukumva iyi stade amahoro ivuguruye urahagera ukabona ntiwigeze unahamenya ibindi bintu